Ndebera sha, ako man, ubundi kuki baba bari kuvuga ngo Element ngo ni umwana mutoya? Iyo nivuge bahita bavuga ngo reka kankura, ngo Element ngo uziko ngo murusha ngo ndamuruta we, ngo njyewe nyine ibaze ngo Element gafite imyaka 20 ngo ni umwe. Oya, mundebere namwe bantu bima, uyu muntu afite imyaka 21? Sinzi akavidewo nagiye kumva numva ejo bundi karavuze ngo Yampano ngo afite imyaka 37, ngo afite umwana w'imyaka 17, ngo umumotari hariya mu mujyi, ngo ntazabashuke, ngo ni umwana. Kandi Yampano hari igihe yize kuvuga ngo niba afite ngo 22. Ariko sha, umva, aba baniga bahisha imyaka sha, umva, baba bashaka nyine kwigira utuntu tw'utwana dutonza tunzugurunya. Oya, reba, oya, itonde bantu bima, nimba kino kinyejana, nimba harabayeho guhera muri 2000 kuzamura uyu mugabo bita The Ben, muramuzi igihe yatangiriye, muramuzi ukuntu yari ameze. Reba igihe yatangiriye, urebe n'izi saha, reba uko ameze. Witondeye, kurikira iyi sura ya Element, urebe n'iya aba bantu ngo myaka 20 ubu from what uyu Element ere yavutse bibiri ni 2007 ra, ngo ni 2007 ra, bibiri kangahe, 2007 ra, siyora bari 2005, bari kangahe muri aho. Ubu koko akavuna umuheto birabiro nibi. Ariko ubundi sha, ariko rero kababwiye tuvuge ibintu dusubire ku bindi. Hano hari umugabo bita Rukibaba we Kibomu, yewe we, ako urareba isuku aba yibereyeho, urareba icyanwa, icyo bita icyanwa aba yiteretseho. Uyu mujeni nawe ni uwa kera, yewe we sha. Ariko mana, amafaranga aragatsindwa, amafaranga ni meza shahu. Yewe we, reba ukuntu baba biryoheje sha, bisirimuye. Ariko yewe, uyu mutipe, ariko sha mwana yifitiye umunkanyari, mwana Element ere afite ukuntu azinga umunkanyari, isura ye igahita yikunja n'agaswi. Uyu mutipe jewe reka mbabwize ukuri, jewe impana imbabariye nkabona uyu mujama mu maso, namureba nitonze. Muramubona ku mafoto, mujama ashobora kuba akanganye, ashobora kuba akanganye bya danger, bya sana, bya werewere, bya verevere. Hajya ubundi kano ko hasi ni kandi ka rana ibi si nanapura ingosha, ni ranapu nagaswe. Ako mwana, uzi ko ranapu baravugaga ngo hari n'akandi gatipe ngo gatoya gatangiye kuzamuka, ngo karimo kazamuka. Yawe sha, ingetura ngiye kubona mbona sha yazamutse, ahubwo iri ku munara hejuru ndagaswe. Ubu ranapu nawe ni umuhanzi munini, ni umuhanzi mugari munini, kandi sha baravuga ngo ni muto. Abajama bafite ahantu bajya kuraguza, ahubwo baturangiye natwe tukajya kuraguza ra, tukajya kureba abapfumu bapfumuraho, natwe tukanako twa. Ariko undi wowe bari kumwe n'indi wahengekeye mikorofoni ku munwa n'indera, we ntawe nzi. Ariko shaka The Ben afite iminwa y'imituku. Uyu muniga rero nawe wagira ngo yirebye mu kirori abona ko afite iminwa y'imituku kuko. Namwe mwitonde murebe, sibyo? Mwitonde murebe, urabona uyu mujama ifoto ye yose yifotoje, sibyo? Aba yafashe umunwa wo hejuru akawushyiramo imbere, urumva? Noneho umunwa wo hasi akawushyira imbere cyane kubera ko abona ariwo wuzuye, wagira ngo hawusize supadike sha. Yewe tata we, kugira ngo barebe ko ari, ariko sha reka, ako ninde muntu wanga ubwiza? Ntawe. Aba sha yendo, ako reka batere agaparu rero. Uyu muniga ni umujeni mukuru, urumva? Noneho bino bintu by'ubusitani bw'isi nyine, bw'indirimbo z'isi, ntago mubereye nyine. Ubona ko ari nk'umuntu wagakwiriye kuba ari nk'umugosipozi cyangwa umupapa muzima nyine, bitewe n'ukuntu yimereye, bitewe n'ukuntu yigendera, bitewe n'ukuntu abayeho, imyambarire. Ariko noneho yajya gucengera mu bintu by'indirimbo z'ubusitari, z'ubujama, z'ubuniga, agahinda. Do uyu mujene, sibyo? Mwabonye cya gihanganye na Bruce Melody muri Kigali, murabwibuka? Mwabonye imisatsi yabaga yambaye, mwabonye dread yari yarashyizeho? Mbega we sha, nta dread, nta dread, yewe gawe, yari yaratujombaguyemo, agenda tujombamo kugira ngo nagaragaze ko ari za basitari. Ariko ubundi uyu muniga uretse amafaranga yonyine ashaka kuba yikuriramo, ubundi ibintu by'ubusitari ntabwo. Reka reka, nyine nubwo yaririmba indirimbo z'isi, ariko nyine yitwara nk'umuntu w'umupapa. We na Meddy, ibintu byo ubundi kereka Bruce Melody. Bruce Melody niwe wumva yambara ibintu by'ibideshire, ibintu ukabona nyine ko bimubereye kabisa, urumva? Ariko mana, ndimo ndavuga nakubita ijisho kuri Element Eleeeh, yewe we, nkahita mvuga ni umuntu mukura isari kabisa. Indoro ye yonyine ukuntu iba iri kundeba, indoro ye ukuntu iba iri yamira sha akuba ndebera. Uzi ko wagira ngo ari kunyumva mwana? Ndebera wedo, uzi ko wagira ngo umuvuna muheto ari kunyumva, arimo arandeba. Ndebera, yagumye kundeba, ni ukuri kwitebera shawe. Amagambo yose ndi kwivugira, uburyo ndi kuvuga niseke, yewe we, dore ukuntu ari kundeba, yamanze amaso, yampaye nk'abantu umwe. Abandi bose bagize isoni zo kundeba, ariko Element ninjye ari kureba imbere yanjye, imbere do mu b'imbere, nuko ari kundeba hano, niwe uri kundeba. Mbega indoro mwa bagabo mwe we! Ye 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 ye! Sha umva, uyu muntu mukuriye ingofero kabisa, ni Shafize the Week.